Amahoro y'Imana abateze amatwi n'abakurikira Rugigana Kiyonga official. Nk'uko bisanzwe nkomeje kubagezaho imyandiko y'Ikinyarwanda ifasha abato n'abakuze gukurikirana imigani cyangwa se inyandiko z'Ikinyarwanda ziryoheye amatwi. Uyu munsi ngiye kubagezaho urwango rw'injangwe n'imbeba. Nimukurikire. Injangwe n'imbeba byaruzuraga, bikaganira, bigakina, bigasangira akabisi n'agahiye. Imbeba igasigara ku rugo, injangwe ikajya guhiga. Imbeba yacukuraga umwobo mu miganda y'inzu, ariko injangwe ntimenye impamvu mugenzi wayo acukura uwo mwobo. Umunsi umwe bijya inama, byiyemeza kwiba ikimasa. Birakunyarukira nijoro, bizana imfizi kabombo iruta imvubu ubunini. Birabaga birangije, injangwe irarya irahaga, ariko isigaza inyama nyinshi cyane. Naho imbeba iguguna amagufa, imisaya irashya. Imbeba iti, nyabuna ntiwampaho intongo mwumva uko iyo mfizi yari imeze? Injangwe irayihakanira. Inyama zisigaye irazikeba, izishyiraho umunyu, izitereka mu nkangara, irazipfuka, maze iziranzika munsi y'urusenge, isubira guhiga. Injangwe imaze kugenda, imbeba irurira, itobora inkangara, irengera kuri za nyama, irazirya. Imaze gutuna mu Kinyarwanda batazi gutuna guhaga kw'imbeba ni ugutuna, cyangwa tumwe mu dusimba dutoya dukunda kwiba no kurya imyaka. Izisigaye itunda ijyana muri wa mwobo wayo. Injangwe ihingutse iti ngiye kwirebera akanyama ndarira. Igeze munsi y'urusenge, isanga inkangara irayihamagara. Ipfunduye ikubitwa n'inkuba, isanga nta n'intongo n'imwe irangwamo. Irabukwa imbeba, irayivudukana. Imbeba ishyitsamo, yicoka muri wa mwobo wayo, ikiri ityo. Injangwe yifata ku munwa, imanjiriwe. Itangira kuvuma imbeba, irayibwira iti, kuva ubu tubaye inzigo. Imbeba zizajya ziribwa n'injangwe aho bihuriye hose. Ngaho rero aho urwango rw'injangwe n'imbeba rwaturutse. Ariko burya rero injangwe burya ni ijambo ricuritse. Injangwe ni ijambo ricuritse. Ubundi injangwe ni ingwe. Ingwe yigize umuja. Muri make injangwe ni injangwe, ntago ari injangwe. Turivuga turandaga tukavuga ngo ni injangwe, ngo tuvuga ngo ni injangwe, ariko ni injangwe. Injangwe ni ukuvuga inja y'ingwe. Tuvuze dushatse nko gusoma cyangwa se tugasesengura dusubiye inyuma, ni ingwe y'inja. Ingwe y'inja cyangwa se ingwe yigize umuja kugira ngo ibane n'abantu. Kari agaciyemo ngo duhugurane. Mugire amahoro, Imana ijye ikomeza ibarinde. Abakora subscribe, Imana ijye ibongerera. Amahoro, amahoro.